nari ndi kumwe na shadia nari ndi kumutereta twisanga mu cyumba nibugira ngo ndabeshye uzabaze kayumba yariye gatano tumutuma no gusumba nica ku mugore nzita umwana wanjye biri biri nakuranza mwereka ibyanjye biri biri nakuranza mutembere z'i Kigali mama biri yari kwifata ama selfie urakaza neza mu rubanza tangira wivuga amazina yawe my name is ririmba I can't sleep uri murabeshya hano na muntu tuzi witwa ririmba I can't sleep ririmba AI ririmba AI ni ibiki uri gutinza urubanza vuga amazina yawe dutangire witwa ririmba je ngaba ndi umucuruzi nukomeza kunangira utavuga amazina yawe yombi urahanwa by'intangarugero juridique ririmba juridique juridique urakaza neza mu rubanza mbaje gushimira ko wafashe umwanya kuganira natwe n'iby'agaciro urakoze gushima hano ni mu rubanza n'urutsindo urajya mu ijuru n'urutsindo urajya kuzimu juridique ko umuntu utangiye kunyihisha ndaje nyakwiyimana ndaje guhuza umuntu ndaje nibyo koko wikomeza kunyihisha niyihe mpamvu wari wanyihishe marayika nawe uri umuhasara marayika ntabwo ndi umuhasara ndi hano kugucira urubanza sobanura icyari cyatumye wihisha marayika sibyo reka nanjye nkubaze sibyo urabona ibintu biri kuba muri ino minsi urumva wowe urambaza nkande nutavuga impamvu wari watangiye kunyihisha ibyawe birashobotse byanyabyo mwari twahura ngo umuntu wenda kunyica yesu ute warabi kandi twakwiye kwegerana uri kuyumva tugapanga tugategura bore ya danje urumva ukarya nkarya mana ntabwo ndi kukureba nabi ubanza utaramenya kuri mu rubanza nukomeza kumbeshyira urandakaza seka kwawe ni inshingano zanjye kurira kwawe ni amakosa yanjye babariraho bamagaraho babyagusanze wishaka kuma ruswa yo kundirimbira mbere y'uko nangira kugusomera ibyaha ushinjwa nizere ko ntabwo ufite don't worry monique ibintu bizacamo mana ririmba icyaha cya mbere ushinjwa ni uko utajya gusenga mana narabyifuzaga kera mbona abandi babikora umaze kubyifuza hari icyo wabikozeho right now ndi kubikora ariko noneho biri kunyungura iki niyihe nyungu irimo cyangwa se ni akahe kamaro ngiye bingirira ngiye ubwanjye nk'umuntu ubikora ibi ngibi inyungu ugomba gukuramo ni ubwami bw'ijuru ariko mbere na mbere sobanura impamvu wasebaga kujya gusenga bro ntabwo biba byoroshye mana ntabwo biba byoroshye nk'iyi nkoko zawe zarwaye ari icumi zose uri kuzireba gutya zigiye gupfa mana kirakurenga mana imana ikunda umurimo tugomba gukora tukanasenga wari ukwiye gusenga tubyinjira muri mba aribyo biri gutanga ibiceri nabigusobanuriye gusenga ntabwo ari ugukorera ibiceri ahubwo gusenga bizana umugisha ushobora no kuguhesha ibiceri imbere cyane ahubwo tubikora aka kanya tujye tubijyamo wana gusenga ari ibiceri gusa ushaka ntabwo nabigukorera ngo none mubyeyi nkwisabire uzambabarire ubinkorere itangira kundirimbira kuko wumvisha ibiceri hano mu rubanza nta biceri bihari wapi kabisa ntabwo byavamo yewe ririmba yumva neza nukomeza kunaniza ngo nta biceri bihari ndaguhana rero ndashaka ko ibintu dukora byose bijye bitugirira inyungu inyungu iruta izindi zose ni ubwami bw'ijuru kereka niba hari ikindi wowe ushaka ndashaka ibintu byinshi cyane nshaka kugura kebo yanjye nshaka kugura inzu yanjye nshaka kugura mama inzu nshaka iwana nshaka gukorera pull up abahungu banjye nshaka ibintu nshaka kubaho humura nutsinda urubanza urabaho neza uko ubishaka icyaha cya kabiri ushinjwa ni ukudatanga icya cumi magana atatu bro magana atatu y'icya cumi wanyereje niyo ari ayawe kuko igihe cyose ubonye ibiceri nicyo kintu cya mbere kigomba kukuza mu mutwe ikintu cya mbere kimuza mu mutwe ni ukwibyinira kwishima n'ibyishimo byinshi cyane ibyishimo byinshi cyane biva ku Uwiteka niba wibuka neza ni ryari uheruka kwishima rero kuza ikirori tubona biri muri music bro that she was crazy it was crazy crazy like crazy nizere ko ayo mafaranga wibutse gutangamo icya cumi amafaranga mana nahise nikaraga kabisa nikaraga show uwo mana yarya mu show icyo kurya icya cumi kiraguhamye nanone nizere ko ukibona ayo mafaranga utarengejeho kwikaraga barayi narikaraze icyaha kindi ushinjwa ni ugutendeka abakobwa cumi na batanu gusa nuvuga amazina yabo bose nta n'umwe usize
icyahura kibabarirwa. Let's do it. Nirabarera, nirasafari, muka kimenyi, nyiragakeri, muka rukundo, muka mana, lisa, shisha, ita, keza aria, karujanga. Icyo kiragutsinze, kukuvuze 12. Bizasaba maji. Nibyo koko, bizasaba maji. Kuko na nakimwe kiguha uburenganzira bwo gutendeka. Iyo uri umugabo uri umugabo, iyo umugore uri umugore. Ibyo si byo biguha uburenganzira bwo gusuzugura itegeko ry'Imana. Kuko urebye nabi birakugusha. Iyo bagwa ngiye basiga mpagaze, mugenzi wawe aguye ugasiga ruhagaze, uba ugomba kumuhagurutsa. Uvuga impamvu udafasha bagenzi bawe. Mbese ntago biba byoroshye? Sobanura ni ibiki bitoroshye. Buri mujamana bakinize. Buri wese ugasanga ari gukora ibye, n'umuhuza n'undi. Ibyo ntabwo bisobanutse. Ni kuki utabaririmbira indirimbo ngo bahinduke? Ubu akunda ibintu bikubita nyine, urumva twanyweye, urumva turi neza, urumva pici n'ibiki, ibintu nk'ibyo ngibyo. Mukobwa mwiza manura he, mukobwa mwiza nyigira he, abakobwa benshi kuri bishiki, iyo mbabonye ndasara he. Urongera kuririmba utabiherewe uburenganzira, urabihanirwa. Ni iby'agaciro kuba underground, kubera ko kamaze nkurabure underground. Kubyumva yuri underground urakora cyane. Ibyumva yuri underground ufite kimi. Ye, kuba underground rero ntabwo ari ibintu bibi, ye, ni iby'agaciro. Bya danje bro, ni neza ntari bi bro. Kukuza kuririmba ntabwo nari mvuze yuko urandagara undi. Kubw'ibyo mu kanya ndaguha akanya undirimbire. Amafaranga make byatari. Nta by'amafaranga birimo. Nkuko bari aba Diamond baza mu Rwanda bakabana amafaranga menshi kurusha abanyarwanda bagenzi bacu, ushaka ko natwe duha respect bakatwubaha. Inanditsi y'imirongo naburaye nzamuka imisozi namurare. Ririmba aho ndakumva. Kubw'ibyo nuririmba neza biraguha amahirwe yo gusubika urubanza. Tushobora kuvugana ukagira ngo wenda ndi kurapa, ariko ndi kuririmba. Kuvuga ni ukuvuga, no kuririmba ni ukuririmba. Niba ushaka kumbeshya, izo gahunda ntago nzirimo. Nazigiyemo nanjye ndacyanazirimo, ariko ntago nshaka ko hazamo ubujiji. Nubyanga ndibwirira undi. Nta yindi choice ufite mana, ni stopping nothing, kuko nta kintu wahinduraho. Nukomeza kubihakana urumva ari hehe urakura ibiceri. Hariho ibyiza, hariho n'ibibi. Ni wowe uhitamo. Hariho amafaranga kuri internet, hariho ibiceri mana, hariho uburyo wakorera ibiceri kwinshi byatanye, hariho n'uburyo wakangirika ukava ku isi, hari nta kintu kitabaho. Ni wowe uhitamo inzira yawe. Wowe inzira wahisemo ni iyihe? Ni ugukora cyane. Ngaho kora uko ushoboye undirimbire indirimbo nziza. Nubishobora urubanza ruzasubukurwa mu gice cya kabiri. Tugomba guhuza ibyo ndabizi. Amafaranga atembe nk'uruzi. Komeza uririmba ibindi, nakubwiye ko hano nta mafaranga hari. Usanzwe ubikora nje ndabizi. Nanjye ndabikora nagubizi. Ibyo gutanga amafaranga mu rubanza byo nabyo njya nkora. Nari maze igihe nuje ntegereje igihe cyanjye. Nari mu gicuku bwije ntegereje ko bushya. Twirirwa turyama kushi, twirirwa dutarasa. Nyagasani gusa niwe nkeneye mu buzima. Awuvuze neza. Ngaho saba icyo ushaka. Nshyiramo rimwe. Imana ishimwe turi bazima. Niraririraga ku gasima, ndimo nshaka ubuzima. Shyirama ku gacupa, oya shyiramo. Shyiramo rimwe. Ufite uko ubikora ntabwo mbizi. Ririmba, urakoze kundirimbira. Uririmbye neza, biguhesheje amahirwe yo gusubika urubanza. Genda ukorere ibiceri, ruzasubukurwa mu gice cya kabiri. Njye nakurapira umunsi wose. Ukira ugacya, nkongera nkusubizeho, ukongera ukira, ukongera ugacya. Urubanza rwawe rwagenze neza, naho ubutaha. Ye, ni iby'agaciro, aya ni amateka, man. Aya ni amateka turi gukora, bro. Imana iturinde, iduhe ubuzima, iduhe kubaho, ibindi byose bizagenda neza, man. Run.